Ndabasuje kandi bifuriza ikaze muri amakuru ku buryo burambuye. Ijwi ribasuhuza ni rya Fabrice Mporana uje kubagezaho amakuru kuri uyu mugoroba ari kugenda avugwa hirya no hino ku isi. Gusa tubibutse kujya mukora subscribe, like, share na comment kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe yizewe 100%. Gusa kuri ishuri nimunyemerera amakuru yacu tuhere mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo. Umugore yishe umugabo wiwe amuteye icyuma bikarangira ahise yitaba Imana. Ku gatandatu tariki ya 12 Mata umwaka wa 2025 nibwo umugore yitwa Hope Nikuze wo mu mudugudu wa Hunda mu kagari ka Rwinkimro mu murenge wa Rwimbogo mu karere ka Gatsibo yatawe muri yombi akurikiranweho kwica umugabo we amuteye icyuma bikarangira ahise yitaba Imana. Yamukubita icyuma mu gatuza birangiranye n'ubundi nyine yitabye Imana, ndetse bikaba bakekwa yuko washobora kuba barapfuye ubuharike cyangwa se gucana inyuma. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace nyakwigendera yaratuyemo bita Auguste Bibarimana batangaje BTN mu kiganiro bagiranye cyihariye ko urupfu rwe barumenye ko ukekwaho yishe umugabo wiwe ari kuvuza induru avuga yuko yikoze mu nda. Uyu mugore akaba yari afite imyaka 31 y'amavuko, birumvikana yuko yari akiri mutoya. Rero ngo yavugije induru, abaturage bahita bahurura basanga uyu nguyu nyakwigendera n'ubundi yarangije kuba yashyiramo umwuka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwimbogo Musonera Emmanuel mu kiganiro cyihariye yagiranye na BTN TV yagaragaje yuko uru rupfu rwa nyakwigendera koko ari ukuri, gusa yirinze kugaragaza koko niba uyu mugabo yishwe n'uyu mugore wiwe ngo kuko ngo na iperereza riracyakorwa, ngo bakaba barindiriye ibizava muri iryo perereza ribu ikiri gukora. Yagize ati nibyo nyakwigendera Bibarimana Auguste yapfuye, ndetse byamaze no kujya n'umurambo wamaze kujyanwa mu isuzumiro. Ribu yamaze kujyana mu isuzumiro kugira ngo babashe kusuzuma bareba koko icyamwishe kibashe kuba cyamenyekana neza, uwamuteye icyuma kugeza ageze naho apfuye, dore ko nawe ubwo yafatwaga atigeze atangaza icyo bapfuye kugira ngo abashe kuba yamutera icyuma. Iyo mpamvu rero yirinze kugira icyo atangaza ngo ategerejwe icyo Ribu izasohora igatangaza icyo bapfuye n'umugabo we kugeza ubwo ateye icyuma umugabo wiwe. Icyifuzo cy'abaturage batangaje yuko ngo bifuza ko uyu mugore bamuzana mu ruhame ngakaburanishirizwa mu ruhame, niko abaturage baturanye babyifuje, ndetse n'umuryango w'uyu nyakwigendera w'umugabo wa Bibarimana Auguste barifuza ko uyu mugore bamuzana mu ruhame akaburanishirizwa mu ruhame ngakabazwa icyatumye yica umugabo we ndetse n'icyo bapfuye kugira ngo abashe kuba yabisobanura neza. Uyu mugabo akaba yakoraga akazi ko gutanga serivisi z'irembo ahangaha muri aka karere ka Kayonza i Bumbogo, ndetse akaba apfuye yari afitanye umwana n'uyu nguyu Nikuze Hope umwana umwe. Ndetse birumvikana yuko kenshi cyane Minisiteri y'Umuryango yagiye igerageza kubwira Abanyarwanda ibagira inama kubana neza, ndetse bakirinda amakimbirane y'imiryango, ndetse bakirinda n'ikintu bita ubusambanyi, dore ko mu muryango hakomeje kuba divorce nyinshi zigiye zitandukanye ndetse n'impfu za hato na hato bitewe n'amakimbirane aturuka mu miryango. Kenshi bikunda kugira ingaruka ku bana. Kenshi usanga mu mihanda hirya no hino hari abana bazamaye ibobo bagenda bagerageza kugenda bata imiryango bitewe n'amakimbirane aba yaragiye aturuka mu miryango y'iwabo, bakarangira batitaweho ndetse ntibajye no ku ishuri, bikarangira babaye mayibobo, bamwe bakajya kwiba ndetse abandi bakajya kubafunga mu bigo by'inzererezi. Rero Minisiteri y'Umuryango kenshi yagiye igira inama imiryango myinshi hano mu Rwanda kwirinda amakimbirane kugira ngo babashe kuba babana neza, dore ko hagiye hagaragara ko mu muryango myinshi hagiye harimo ingo zigiye zirimo amakimbirane akunze kuvamo n'impfu nyinshi zigiye zitandukanye, ndetse bikarangira n'abana basigaye ari imfubyi, dore ko nk'uyu mugore yishe umugabo wiwe bitumye uyu mugore wiwe ahise ajya gufungwa kugira ngo akurikiranwe n'inzego z'umutekano, naramuka bimuhamye abihanirwe n'amategeko. Uyu nyakwigendera umugabo birari byumvikana yuko azahita ashyingurwa, birahita byumvikana yuko umwana agiye gusigara ari imfubyi, asigara arerwa n'abantu batari na nyina, birumvikana yuko bizamugiraho ingaruka mu mikurire yiwe. Ibi rero nibyo Minisiteri y'Umuryango yakomeje igira inama abantu benshi kwirinda ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo birinde amakimbirane yo mu muryango, ndetse n'abana bizabagiraho ingaruka nziza mu minsi yabo iri imbere.
Mu yandi makuru, umuyobozi wa TV1 Kakozankuriza Charles ndetse akaba n'umuyobozi wa Gasogi United akimara kumva amagambo Turahirwa Moses yatangaje kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga yuko yanga inkotanyi zose aho ziva zikagira, ndetse yanga nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame akananga n'umugore we n'umuryango we, birumvikana yuko yibasiye inkotanyi muri rusange ndetse n'umukuru w'igihugu. Kakozankuriza Charles ari mu kiganiro bita Rirarashe bitangira ku isaha y'isango yakibera kuri Radio 1 ari kumwe n'uwo bita Mutabaruka, yatangaje yuko afite imyenda myinshi yaguze n'uyu nguyu bita Turahirwa Moses, dore ko yari afite isoko ridoda imyenda ndetse akambika n'abayobozi bakomeye mu gihugu harimo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ndetse n'abakire bakomeye hano mu Rwanda. Kakozankuriza Charles yavuze yuko imyenda yose yahakuye agiye kwita ayifata akayitwika bitewe n'aya magambo uyu nguyu Turahirwa Moses yatangaje ku mukuru w'igihugu, avuga yuko yanga nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame akananga n'inkotanyi zose aho ziva zikagira, ndetse akanagaragaza yuko inkotanyi zafunze se zimuziza ubusa ari we pasiteri, ndetse bakanagaruka bavuga yuko ngo ise wiwe ubwo yari afungiye aho bita ubwo yari agiye i Kamembe agiye kumusuhuza, ngo papa we bamukubise ikiboko azira yuko yaje kuba yamusuhuza, ngo yatangiye kwanga inkotanyi afite imyaka 3, ngo ndetse yanababajwe no kuba baramubwiye ngo ajye kwambika imyenda nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ndetse ngo yarabibwiwe na First Lady, ngo ni ibintu byamubabaje cyane. Rero Kakozankuriza Charles yavuze yuko imyenda yose yahaguze agiye kwita ayitwika, ndetse n'abantu benshi muri ku mbuga nkoranyambaga bakomeje kubigarukaho bavuga yuko uyu nguyu Turahirwa Moses atarakwiye kuvuga amagambo nk'ariya ku mukuru w'igihugu ndetse n'amahirwe yagiriwe, bamubwira yuko agomba kujya guhangana n'abadozi bagenzi biwe, atagikwiye kujya guhangana n'umukuru w'igihugu uyoboye igihugu, ahubwo akwiye guhangana n'abadozi bagenzi biwe. Ngo umukuru w'igihugu afite ibibazo byinshi by'abanyarwanda ahangana nabyo ndetse no kuzana iterambere ry'igihugu, ntabwo akwiye kujya guhangara umukuru w'igihugu ngo yandike amagambo nk'ariya. Mu yandi makuru y'imyidagaduro nuko umuhanzi bita Jose Chameleone kuri inshuro byamaze gutangazwa yuko yitabye Imana. Uyu muhanzi Jose Chameleone yagiye amenyekana mu ndirimbo zigiye zitandukanye hano mu Rwanda ndetse no ku isi yose, kuko uyu muhanzi arazwi cyane ndetse ni n'uwa kera atangiye guhimba indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Kuri inshuro rero byamaze gutangazwa yuko yamaze kuba yakitaba Imana. Ni inkuru ikomeje gusirikirwa ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ubona ko yababaje abantu benshi bakomeje kwitiraho comment bibaza koko niba ibi bintu niba ari byo, niba koko yapfuye. Gusa nta bimenyetso simusiga biragaragaza neza ko iyi nkuru ari 100% kuko biragaragara ko abantu benshi bakomeje kuyitiraho comment bibaza koko niba ibi bintu ari byo, bitewe n'uyu muhanzi igikundiro afite hano mu Rwanda by'umwihariko, ndetse no muri aka karere ka Afurika y'Uburasirazuba no ku isi yose, kuko yagiye amenyekana mu ndirimbo zigiye zitandukanye zagiye zigerageza gufasha abantu kubaruhura ndetse no kububaka, bitewe n'uko hari abantu benshi bavuga yuko uyu muhanzi aririmbye indirimbo hari abantu benshi zigenda ziba zafasha. Rero byamaze gutangazwa yuko uyu muhanzi Jose Chameleone yamaze kuba yapfa. Rero icyo twamwifuriza ni ukugira iruhuko ridashira, ndetse Imana imwakire mubayo muri ibi bihe n'umuryango wiwe urimo bitoroshye. Rero nayo makuru narimbazaniye, mbifuza kujya mukora subscribe, like, share na comment kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe. Ndabashimiye, mugira amahoro y'Imana.